Nanjye rero mbasuze mbifurize kugubwa neza muri hose nizere ko mumeze neza abari mu Rwanda no hanze yarwo. Uyu munsi nagira ubuntu bwo guhura n'umukinnyi wa filime cyakaba n'umwanditsi akanaziyobora umwe mu bakomeye mu Rwanda yitwa Joel Karekezi, abenshi baramuzi iryo zina sirishya. Hanyuma ahaturi ni Rwamagana niho mu iminsi ari, reka tubwire muri makeya ibyo ahugiye mu jo meze gute. Bimeze neza. Rwamagana haraho. Rwamagana ni muhira. Ni muhira niho nituriye. Niho nza nkandikira ariko noneho naho mfite projet z'igihe kinini nteganya muri sinema mu Rwanda. Uri Rwamagana kuva rya ruhamaze igihe kingana gute? Hashize nk'imyaka itatu. Imyaka itatu mbere nabaga i Kigali i Kabuga, ariko mu kugenda nsura u Rwanda n'ibikorwa twagiye dukora muri sinema nasangaga projet zose dukoze, yaba amahugurwa tuorganizaga, amafestival twagiye dukora, byose byabaga biri i Kigali gusa. Ubu ngubu ku bwanjye na andi maprojet nabonye ko ari iby'ingenzi ko tujya no mu ntara naho tukayateza imbere. Sunika uva i Kabuga wegera hirya gato y'uzi Rwamagana. Rwamagana ni ze projet ufite unoze wazumbwira ibintu byitwa residence ibana byangu. Residence se nkuko wabivuze ubundi ndandika nandika filime, kandi filime ni kuyandika ubwayo bifata igihe, bifata umwanya, bifata ubushakashatsi. Nkurikije amafilime nagiye nkora mu ngora bahizi zagendaga zibaho, cyane cyane habaga muri icyo gihe cyo kwandika nk'umu cineaste biba bigoye kurumva, bisaba abandi barabyuka mu gitondo bakajya guhinga bakagira icyo binjiza, ariko ku muhanzi ubyuka agafata ikarama kandika cyangwa se agafata computer kandika. Kwinjiza amafaranga no gutekereza ubuzima bwa buri munsi biba bigoye, ariko noneho residence ikimara nuko umuhanzi aba afite ahantu ashobora kuba akaryama akarya, akagira ubushobozi bushobora gutuma byibuze abyuka mu gitondo akicara agakora akandika ku buryo nyuma y'igihe runaka aba afite umusaruro ufatika. Uwo musaruro utuma noneho ashobora kwegera n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo projet yanditse ya developye mu nzego zitandukanye, yaba muri sinema no mu zindi, ishobora kuba mu muziki n'ahandi. Ariko byibuze uwo mwanya wo kwandika no gutegura ikintu niho hantu nasanze bisaba imbaraga nyinshi. Niyo mpamvu nahisemo kuvuga ati bitewe nanjye nagiye ahantu henshi hatandukanye nka filime ndi gutegura ikurikira byansabye kumara hafi umwaka muri residence mu Bufaransa, ariko icyo byamfashije ni uko nari focus bitandukanye n'izindi zose nagiye nandika. Rero icyo nacyo cyansunikiye kuvuga ati reka nsubire muhira mu rugo nshaka aho hantu mpishakemo ahantu byibuze nzajya ntumira bagenzi banjye b'abahanzi, yaba mu kwandika no mu zindi nzego kuza bakicara tugahimba ariko ibintu bibyara umusaruro, kuko gahunda ni uko dukora ibihangano bishobora gutuma tubaho. Niyo mpamvu mfite maison de production nayo ihari, aho amaprojet meza azajya ava muri iyo residence nzajya nkora uburyo tuya producing dushake financement zitandukanye. Ariko noneho mu gihe ziri kwandikwa hazabaho suivi yaba na consultance kuri aya maprojet kugira byibuze karite izamuke cyane, aho abazakenera aba mentors baturuka ahantu hose hatandukanye ku isi no kubabashakira. So residence izaba ifite ubushobozi byibuze bwo kwakira abantu batandatu kugeza ku icyenda. So icyarimwe bameze neza bahariye baryamye babeho ariko batekereza bakora ku buryo tugira ikintu umusaruro uvamo uduturutsemo.
sabyatari ni nahoze ndeba ndaranganya amaso nsanga ni imwe cyangwa se ni nayo yonyine ishobora kuba iri mu mwaka karere ka Afurika y'Iburasirazuba niba nibuka neza nta yindi hari ni igitekerezo uvuze ko wagize bitewe n'ahandi wagiye unyura mu bindi bihugu noneho wabonaga mu Rwanda icyo kibazo ari kinini cyane cyo kutagira ahantu abantu bicara bakandikira cyo kutagira ahantu abantu baruhukira bakandika bari poze nta mihangayiko yize yani ubundi ni ikibazo gikomeye cyane navuga ku isi yose ariko cyane cyane muri Afurika ariko n'u Rwanda rurimo cyane cyane ku bahanzi yanagiye ndeba nkurikije nanjye experience yanjye ibyo nagiye mbona nuko uri umuhanzi abantu rimwe na rimwe bakeka ko nta kintu ari gukora kandi akeneye umwanya wo kwicara agatekereza rero umuhaye ahantu ukamufasilita kwicara agatekereza ni ingenzi bituma byibuze icyo ateguye agikora nta gihunga kandi akagitegura neza so ku bwanjye ndabizi neza bitewe n'ibyo nanyuzemo ndabizi neza ko umuhanzi muri sinema cyane cyane abandika bakeneye ubwo yaho hantu bakicara bagakora hasigaye nuko mbese ni kubafasha ukabashyira muri condition nziza zituma batanga umusaruro kandi uwo musaruro ikiza kibaho navuga ko filime yanditse neza ni nziza ihereza akazi abantu benshi bashoboka departements zose yaba abakora ku majwi abakora kuri kamera n'abakina ariko byose bituruka n'abataramakuru byose ariko bituruka kuri ku myandikire kuri wa muntu wicaye ahantu akiherera agakora ubushakashatsi kuko cyane cyane amafilime agira ibibazo ukabona karite ibaye mbi bitewe ko hari ibintu abantu birengagije harimo no kwandika no kubifatira umwanya ukabikora neza ugasanga nk'umuntu wenda yavuze ategeye gukora filime runaka wenda ariho amateka y'u Rwanda ariko akabikora huti nta bushobozi ntake kubyandika bimusaba research uburyo bavugaga icyo gihugu imyambarire n'icyo akabitegura icyo gihe rero abikoze huti nta bushobozi karite niyo mubona kuri screen itameze neza ni inyubako numva ko utavuga kwihendutse urebye mu mafaranga kubera ko ari ikibanza ari ukubaka ari no gushyiramo ibyo bikoresho nkenerwa bya buri munsi ni wowe wenyine wipeveye so kuko navuga ko ari vision nari mfite kuva ngitangira sinema no kugerageza gushakisha ubushobozi ariko umuntu akabwishakamo so nagiye ngerageza ko mbonye itafari ndishyiraho ariko icyo nishimira ni uko ari ahantu heza abahanzi n'ubu barahari turi gukora amafilimi agera kuri ane bararyama tugasangira mu gitondo tukabyuka tukajya mu kazi so ya ubushobozi nabwishatsemo nkuko mfite vision ni yo kwagura ariko aho bigeze ninge byaturutseho nyine uko umuntu ahiga ahantu hose ariko uhiga byuze ufite icyo wifuza gukora ariko icyo nifuzaga cyane ni gushyira imbaraga muri development y'amaproje ariyo mpamvu residence ari navuga ko ari inkingi ya mwamba yo gufasha abanditsi bandike proje zifatika banza utarayibonera izina kuko ni nshyashya izindi nabonye zigira amazina iyi ngiyi nturayibonera akazina izina kuko ubu turi ngubu tuzakora ni ukuzayifungura ku mugaragaro tukabatumira rwose icyiza deja dufite n'amafilime turi kuhakorera mukaza mukayareba n'izina tukaribahereza ariko mu by'ukuri twaratangiye hari abahanzi bari kwandika bamwe abandi bari kudirecting ubu ngubu hari n'abakteri n'abakinnyi bose abakinnyi bari kuza inaha gukina baturutse i Kigali bagakinana n'ab'i Rwamagana
So activities zaratangiye. Ni fresh byatari. Warukomoje kuri filime byibuze mwatangiye gukiniramo zigera kurenye na wahozo namubwira ko ari zimwe zenda kurangira gushutingwa. Hari nk'ama projet amwe namwe wavugaho cyangwa aracyari banga igihe kiri kuba produce. Navuga ko ki nibanga ariko icyo navuga ku mu projet hari en fait ni n'ama projet aba jeune bagera kuri bane. Arimo witwa Jean-Luc Habyarimana Mitana umusinematographe mwiza ariko yagiye akora amafilime kera bagikora muri Almond Tree Film ariko bita Prosper Nambajimana deja ari mu mahugurwa mu Imbuto Foundation akaza Vincent we nago musanzwe mu muzi ariko nawe bose bundi bose uko ari bane twahuriye muri 2011 aho twari kubaha amahugurwa twarimo tubaha amahugurwa yo kwandika filime ariko icyo gihe twakoraga na Maisha Film Lab yashinzwe na Miranair icyo gihe hari haje abaprofessionnels bagera kuri bane nanjye ndimo turi gutanga workshop ariko harimo umwanditsi umwe nawe ari kwigisha witwa Maria Scotch Mormon niwe wanditse imwe muri filime za Steven Spielberg yitwa The Hook so icyo gihe kuko twari dufite ubushobozi bwo guhemba filimi imwe ariko mu bantu 11 bari bahari amaproje yari meza yose Maria Scotch yumvaga byibuze zose zakorwa ariko icyo gihe dukora imwe ariko nyuma agerageza gushaka ubushobozi butandukanye ku buryo yemeye kuba executive producer w'izo proje kwa renye nganye nk'umunyarwanda nka co-producing na nkaba na line producer niyo mpamvu rero nahise mbihuriza muri residence baramanuka kugira dukore ekipe yose turi kumwe wenda bamwe muri buraza kubabona proje ziri gukorwa kandi vuba aha zizaba ziri kuri big screen hano mu Rwanda no hanze ishi byatare hanyuma uyu muntu yumvise igikorwa nk'icyo ngicyo cyane ko residence atari ikintu twe tumenyereye ashaka kwibaza ngo ni projet uko byumvikana na projet ni abantu bari buze no kubona hantiri hameze neza cyane umuntu yakwibaza ngo ni projet igutwaye nk'amafaranga angana gute ikiguzi cyayo kubera ko ndabizi mutijya kuvuga amafaranga ariko finally n'ubundi tuba tugomba kubwira abantu bana wikanga yikange cyase bumva ari dukiya ntacyo twongereho tuyagure Je ne sais pas si tu as un problème, mais tu as un audience qui est un problème. Tu as un problème qui est un problème. Tu as un problème qui est un problème. Tu as un problème qui est un problème. Ibikorwa bizahakorerwa byo bifite agaciro kari hejuru y'amafaranga so amafaranga ndibaza atari cyo kibaza ahubwo vision dufite ibyo tuhakorera byo bizajya beyond yayo ngayo niyo gahunda dufite inyubako zo zirasaza zikavaho ariko byibuze ibyo duteganya gukora ni ibintu twifuza ko bizahoraho wenda igihe cyose n'abanyarwanda bazahora babyibuka banabireba umujene wifitemo impano yo kwandika uri mu ruhengero uri ku Gisenyi uri gitara muri Butare n'ahandi henshi cyane wifuza ku joining residence akavuga ati nange wa mugani ndumva mfite impano yo kwandika hari filime nanditse runaka imeze gutya ndashaka kwegera Joel Karekezi na team ye bakadumfasha nange kujya ahantu nkicana ngatuza nkandika indi bimusaba iki So nkuko wabibonye deja projet yatangiye itarabanuza ariko cyane cyane nuko kuba beginners bagitangira urumva deja hari byibuze standard ugomba kuba uriho kugira hazabaho selection y'ama projet wenda mu mezi atatu cyangwa mu mezi atandatu tube dufite gahunda n'ama projet angahe tugomba gufata so bizaterwa na qualité y'ama projet iyo qualité nizaduha umubare w'abantu aho bakomoka naho baturuka bizaterwa n'ibyo bafite projet nziza nizo zizahabwa ayo mahirwe kuko gahunda ihari kwigisha tuzakoresha ama formation wenda
atandukanye ariko noneho kuvuga wena nko kuri feature filme kuri filme ndende tageta za bari wenda nka filme nkenye mu mwaka umva ko selection za biri itaf kandi remere kuko bizasaba accompagnement nini behind you ya byose so ku makuru metrage naho zaba ari selection itoroshye ariko ikinyenzi nuko tuzajya dukomeza no gukora andi maformation kugira n'abandi nabo bagitangira babashe bagere kuri urwo rwego rutuma nabo impamvu ni residence ni abantu bafite ubushobozi bwo kwikoresha nago hari umuntu uzajya aza kwirukeho so ni umuntu uri macua uri uzi icyamuzanye ufite ahaba byaba na byiza wenda dufite n'ubushobozi bwo kumufinansa aho mbese atagira ikibazo icyo ari cyo cyose ariko akamenya icyamuzanye kandi agatanga umusaruro na deadline ihari uwo musaruro ibyo akoze tukabibyaza undi musaruro uduha akazi twese so niyo target irumva selection byose izaba iri tafu bitewe na projet zizaboneka ariko turifuza ko byibuze mu mwaka mu myaka iri imbere byibuze buri mwaka tuba dufite feature nk'ebyiri nini nziza zikozwe kuri metrage ziri hejuru y'icumi byibuze zikozwe buri mwaka ariko bigakorwa neza team nziza script imeze neza abakinnyi bakinnyemo bagatanga umusaruro ufatika noneho na distribution byose tukagira icyo tubona twese fresh byatari jowe reka turi no kugana ku musozo reka nkubaze iki kibazo nyemerere ibijyanye na production hano mu Rwanda ubona ko nta kibaba abantu barakora filme abazirajya ku isoko kuri ndabonye amasoko yaraje na social media zidufasha kugira ngo tubone filme urwego rwa sinema mu Rwanda ubona ruhagaze gute umwe mu basinayaste beza dufite uyu munsi ushobora kwicara akavuga ati wow ndikumva ndimo ndabibona gute ya urwego rwa sinema ku bwanjye sinema y'u Rwanda yateye imbere n'icyo abanyarwanda bagomba kwishimira ni nk'aho bari bafite igikombe cya Afurika deja mu Rwanda cya sinema hari n'andi maproje menshi mwabonye agenda akorerwa hano mu Rwanda ari international usibye ndi bibazo bya covid byajemo ariko hari abanyarwanda benshi bakora filme nziza mpuzamahanga hari n'abakora filme koko deja muri domaine zose za sinema no mu Rwanda ibintu byateye imbere nagari nka kera byari bigoye ariko ubu ngubu iyo urebye abantu babasha kubaho batunzwe n'umwuga bakora so kuri sinema yateye imbere ariko noneho tugomba gukomeza gushyiramo imbaraga zihagije kugira byibuze umusaruro wiyongere ntabwo nasoza nakubajije uri yumva gute kuba ubaye umunyarwanda ariko noneho ukaba ubaye uwa mbere muri East Africa cyangwa se basi reka ndeke kuvuga uwa mbere binanabyoroshye mbere ko hari n'indi hari tutazi uri umwe muri bakeya bafite residence hano muri East Africa so ku bwanjye navuga ni ibintu bishimishije kubera ko nzi ko hari imvune nzi kuba muri aka gace nta hantu umwanditsi yanyura kugira abashe kudevelopa proje habaho amaformasiyo y'igihe gito rusaku ni hafi ya residence noneho amafestivali yo ni menshi kandi amafestivali buriya nanjye nayakozemo ariko nyine ku rundi ruhande ni ibikorwa byo kwishimisha ku byakorozwe ko nka festival ni imyidagaduro yuko filime ari nziza zikerekana ariko se kuzikora noneho izindi ziraboneka gute so niyo mpamvu residence yari ikenewe n'ikindi kiza gihari ni uko iyi residence izaba ifite partnership n'andi ma residence yo muri Afurika n'i Burayi n'ahandi mu bindi bihugu aho tuzajya nabagusaranganya no
yaba ubumenyi n'abatanga ubumenyi kugira byibuze bagiye nubwo ari Rwamagana tuzaba turi connecte n'isi yose niyo mpamvu twitegure kandi dushyire hamwe dukore ama projet meza ntago bikiri ngombwa kujya Burayi Paris mu Bubiligi Bruxelles kugira ngo ubone residence wandikira na bi Paris bazamanuka manza utambara wa mwaka ipari ubu ntago ubu ngubu maze umwaka Rwamagana ariko nukugerageza kuba connecte n'isi yose ariko icyo navuga nuko residence hano Rwamagana ifite akamaro kanini yaba ku Banyarwanda cyane cyane muri rusange noneho ikiza gihari nuko visibility y'ayo ma projet izaba iri wide kuko na network muri cinema nayo izaba ihari ihagije. Urakoze cyane kutuganiriza, urakoze cyane ku mwanya uduhaye. Hanyuma reka dutegereze izo projet zirimo kuvamo. By the way, tuzakomeza tunabane kenshi ku maprojet azajya akorerwa muri residence. Wahoze umpa karibu ku buryo nzajya mba mari kenshi. Ya karibu, karibu Rwamagana. Kandi mwakoze igihe na timu yanyu yose, cyane cyane nawe wigomwe ukanyura imisozi myinshi ukarinda ugera inaha. So mwakoze cyane. Wakoze cyane je. Wakoze.